Mutesi yongeye kugaruka mu itangazamakuru avuga ko yakoze divorce kandi ashaka undi mugabo. Ubwo byaba bingaragarije ko ari business. Rero aho kugira ngo tuzajye kumva Pastor Mutesi yatewe inda itateganyijwe adafite umugabo ngo tuzamwota ari uko yatewe inda, twamwota yakoze ubukwe. Aho kugira ngo umuntu azicwe no kutagira umugabo yamubona akarokoka. Kubera ko uriya mubyeyi ni umuntu wari ufite ubushyuhe oya se kandi yabugaragazaga akabugaragariza umuntu uwo ari we wese. Iyo aza kutisanga mu murongo wo kuba pastor, ndakubwiza ukuri aba yarataye ikuzo agata nibara ku karubanda. Ariyo mpamvu umubiri wiwe umurusha imbaraga ukamushakisha igitsina gabo. Ariko nuko amakuru natangiye kumva kuri uriya mutipe naye arimo kandi uko nawe ni umugabo utaye iki ubwo kuba wagira divorce imbere y'amategeko ya leta ntacyo bitwaye. Niba umuntu ashobora kwicara ku itangazamakuru akagaragaza ko inyota afite ari umugabo, ese aramutse abonye ikimumara iyo nyota urumva wamutera amabuye? None se hari umuntu urongora ubundi adafite ubushyuhe? Yifitemo iyihegu ituma igikenewe ari umugabo ku buryo atabanza ngo atuze ubuzima bwe bujye ku murongo, cyangwa afite ubwoba bw'uko Imana ishobora kuba yamuhamagara ariko atabonye wa mugabo akaba ari gutangurana. Ewe Pastor Mutesi yarambwiye ngo nubwo abantu benshi bavuga ko Bishop Gerard ari we mugabo wanjye, siwe mugabo wanjye, umugabo wanjye nguyu. Aramutwereka gutya mu mafoto meza cyane, bafitanye amafoto meza. Nuriya Fredino Nuriya Murindwa Fredino basezeranye ntiwo. Reka uriya se bahuriye he? Mutipe muri Canada. Ngiye yonza kubona ubukwe ari uwo mutipe ntabwo nari gutungurwa, ariko ngiye gutungurwa ntungurwa n'umugabo wa hano muri za Gisozi akakurenga yarongorwa bintwaye. Inzozi Zacu TV, ibiganiro n'amakuru agezweho. Yes, ikaze kuri mwese abadukunda n'abadukurikira, turabashimiye cyane aho muherereye hose. Mwese mwafashe icyemezo cyo kudukurikira, ni ukuri turabakunda cyane, nimwe mutuma dukora umunsi ku munsi. Nongeye guhana Ezekiel Rukundo, zekemeze neza. Ndashima Imana ya MC. Twashize igihe kinini tudakorana ibiganiro wana kubera Imana. Mwarakize muratwibagirwa mwarakize muratwibagirwa. Awibeshya abantu ngo twarakize turabibagirwa. Umeze neza ariko? Ndashima Imana. Ubuzima ni fresh? Ntacyo bitwaye. Twabonye twinjira mu mwaka amahoro. Yego. Nyine ndi gushinja Uwiteka. Yego, nibyo tugiye kuganira. Ntago dutinda cyane ngo tujye muri byinshi ubwo umuntu ameze neza. Natwe tumeze neza kandi namwe mudukurikiye twizere ko umeze neza. Niba ubuzima butameze neza rwose ihangane kandi wizere ko Imana ishobora byose, wiyambaze kugira ngo byibuze guhe n'ibyo byiringiro, kugira ngo kandi sibye n'ibyiringiro gusa ishobora no kugutabara mu kibazo urimo. Ezekiel, nyuma y'amagambo menshi mwavuze, nyuma y'imitego myinshi mwavuze, vugira ngo Imana nicyo yavuze ikagisohoza. Siko mwajyaga mujya mwigisha abantu ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo izarisohoze. Yego. Ikanamurinda akabaho cyane. Yego, ni gutya twagiye tubona Pastor Mutesi yakoze ubukwe. Mbere yaho hari habanje save the date ivuga ku itariki 30 ni 32 z'ukwa gatatu, 30 z'ukwezi kwa gatatu. Yego, abantu benshi batangira ati ni ibihuha, bamwe bati gutya na gutya. Na mbere yaho hari benshi bavuga ko azabana na Bishop Gerard, ariko umunsi byamaze kuba confirmed kuko byamaze kujya hanze. Ni ikintu wakiriye gute? Ni ikintu wabonye gute? Ese ni ikintu wari witeze? Urakoze kumbaza. Ngiye nari mbyiteze kubera ko uriya mubyeyi ni umuntu wari ufite ubushyuhe oya se kandi yabugaragazaga akabugaragariza umuntu uwo ari we wese. Oya gute? Agatangirwa nuko yitwa ko ari pastor
iyo aza kutisanga mu murongo wo kuba pasita ndakubwiza ukuri aba yarataye ikuzo agata n'ibara ku karubanda. guteza agate n'ikuzo agata no ni karubanda. umuntu uri ku rwego rwo kudategekwa n'ubuzima bw'umwuka, ahubwo cyane uruhande runini ategekwa n'ubuzima bw'umubiri. ariyo mpamvu umubiri wiwe umurusha imbaraga ukamushakisha igitsina gabo. rero urumva iyo umubiri ukurushije imbaraga wibiseka mani, iyo umubiri ukurushije imbaraga ukagushakisha igitsina gabo ugukoresha amahano. rero aho kugira ngo tuzajye kumva Pastor Mutesi yatewe inda itateganyijwe adafite umugabo ngo tuzamwota ari uko yatewe inda, twamwota yakoze ubukwe. njye ariko mbyumva ku ruhande rwanjye, kuko iyo ubuzima bw'umwuka mu muntu bwapfuye, aho kugira ngo unemere ko n'ubuzima bw'umubiri bupfa, watakaza ubuzima bw'umwuka ubw'umubiri bugakomeza, cyangwa ugatakaza ubuzima bw'umubiri ubw'umwuka bukagira gute bugakomeza. iyo rero ugiye kureba ikidomina hagati yiwe n'umwuka, usanga ubw'umubiri ari bwo budomina kurusha ubw'umwuka. kubera ko niba umuntu ashobora kwicara ku itangazamakuru akagaragaza ko inyota afite ari umugabo, ese aramutse abonye ikimumara iyo nyota, urumva wamutera amabuye? ese abagabo ntabwo babona buri munsi bagenda, aho kugira ngo umuntu bagenda buri munsi, aho kugira ngo umuntu azicwe no kutagira umugabo yamubona akarokoka. ese nibyo wavuze ko ari byo, ariyo mpamvu wavuze ko afite ubushyuhe. yari afite ubushyuhe nako. none se hari umuntu urongora ubundi adafite ubushyuhe? urongorwa? hari umuntu urongora cyangwa urongorwa adafite ubushyuhe? ubushyuhe se buri muntu arabuhorana. ubushyuhe umuntu arabuhorana. hari ubuhorana. urabufite? ufite ubushyuhe? njye narongoye mfite ubushyuhe. nyine ubu ufite ubushyuhe? iyo mbugize mba mfite hafi yanjye uri bumfashe, cyose ni ikibazo. rero ubushize nakoze ikiganiro, reka duse nk'abasubira inyuma. uyu mubyeyi ni umwe mu badamu bazi amacenga na strategy zo gukoresha imbuga nkoranyambaga, kandi nanone ni umwe mu bantu bazi kubyaza umusaruro imbuga nkoranyambaga mu buryo bwose. rero ntago imbuga nkoranyambaga wazibyaza umusaruro wo kwambara neza, uzibyaza umusaruro wa makiyaje nziza, wo gutura ahantu heza, noneho muri ubwo buzima bwose ngo ubure umuntu mu bubanamo. kandi nawe ni umwe mu bantu babonetse kubera za mbuga nkoranyambaga. urishuwa se kuri ya mugabo abonetse kubera social media? urishuwa uriya mugabo se numvishe mu bavuze amazina si mu diaspora? abenshi mwaye mutegereje ati Pastor Mutesi buriya azashakana no mu diaspora mu rwego rwo gukurikirana, ntiba ndabyita amafaranga, niba ndabyita iki, ariko uriya si mu diaspora. njyewe reka mena amabanga, ibi nari naranze kubivuga, ariko noneho reka bivuge nuko ribaho. umunsi Bishop Gerard yasabaga imbabazi Pastor Mutesi, haciyemo umunsi umwe njye na Bishop Gerard twahuriye kwa Pastor Mutesi, cyangwa njye namusanze kwa Pastor Mutesi, biriwe bakorana ibiganiro mwabonye byakoreshejwe igihe Pastor Mutesi yari ari muri Kenya yagiye ku mpamvu zitwe bazisi zo kwivuza, ariko njye mbona zari impamvu zivuga butumwa, kubera ko ntago numva ko umuntu, ndakeka ko nta mezi 3 ashize uriya mubyeyi avuye Akakani hospital kwibagisha. rero umuntu uvuye kwibagisha agahita aza nanone agahita yinjira mu bijyanye n'ubukwe, kandi uriya bashakanye tukaba tutarigeze tumubona ari umwe mu bantu bagize uruhare rwo kumuherekeza. So ushaka kuvuga ko atamuherekeje gute? umuntu muramutse mukundana, sibyo? ashobora ko Ezekiel aya banzu reke ngiyewe winjyana hirya, reka mvuge twabonye Bishop Gerard ari we muntu waherekanyije na Pastor Mutesi. Bishop Gerard niwe wagaragaye kuri kamera, si we wenyine wari umuherekeje, niwe wagaragaye kuri kamera.
none undusha kuba inshuti na Bishop Gerard ku buryo niwe wenyine bajyanye se bari abantu aba kameramani uri bunababaze ugiye nusigaye Kigali kandi uwagize uruhare rwo gusigara kurikirana ubuzima bwite bw'abasigaye ku rugo ni Bishop Gerard. Uranyumva? Yarabaye umugabo mu rugo se? Yari ameze nk'umutware none abyitegereza imwe mu mihango yakozwe hakozwe imihango igendanye no kugaragaza ko Bishop Gerard afite ubutware mu rugo rwo kwa Pastor Mutesi. Yego nujya ku kigano cyanyuze kuri gira neza byose uraza kubibona niwitegereza uburyo basangiye ku nkongoro nkwibutse ko ari byo byatumye umutima wa Pastor Claude uhagarara kuko ari umwe mu bantu batigeze basangira kuki ku nkongoro wakabona Bishop Gerard basangiye kandi yarasabye ku nsutsu bikanga we ashobora kuba yarabonye cyangwa atarabonye ibyo ngibyo nta wabyitambika twamaze byamaze confirm dise Pastor Mutesi yabivuze mujye mubikuraho Pastor Mutesi rabivuze ko yasabye Claude yasabye ku nsutsu bakayimwima byaterwa n'uburyo wamusabyemo kandi ari cyo cyatumye ahora mugenda ubu mukanya nabarekure mu rocket ndabizi bigendere kwikomereza noneho ahanga uhita wibaza uyu mubyeyi yifitemo iyihegu ituma igikenewe ari umugabo ku buryo atabanza ngo atuze ubuzima bwe bujye ku murongo cyangwa afite ubwoba bw'uko Imana ishobora kuba yamuhamagara ariko atabonye wa mugabo akaba ari gutangurana birashoboka. Ikibazo nakubaza ni kimwe kimbaza Pastor Mutesi si umwana w'umukobwa Pastor Mutesi Sylvestina ngarashyuhagujwe ni umubyeyi mukuru uvuga ko yihuse mu gushaka umugabo gute mu minsi yashize mu kwezi kwa kane dusa nk'abavuye mu cyunamo nibwo nyakwigendera Rusagara twumvise ko yitabye Imana azize urupfu rutunguranye cyane sibyo yariteguraga kubana nande Pastor Mutesi ni we wafashe ya mbere aza kuri YouTube aza kuvuga ko yapfushije iki none uyu mugore upfushije umugabo nta n'umwaka urashira agahita asezerana n'umugabo uraza kumbwira yuko hareko sha mwagiye mugenda gake umwaka se wari bwaje umwaka uzashira mu kwa kane barabanye se uriya yari umugabo none se simwe mwateraga hejuru abo yagiye kurega ko bamuharabitse bamuvuzeho ko twe twahakanaga ko atari umugabo we kuko batigeze babana niyo mpamvu rero wagakoresha uburyo bwose yemeza abantu ko ari umugabo we erega niyo yaba yapfuye mu gitondo ejo afite uburenganzira bwo gushaka ntiyari kubanza kwitonda dataho akarindira umwaka ukagera none se ubu mama siyo nuko yabuze bamurambagiza ariko mu rwego rwo kwihesha agaciro nka mama Pasteur none se ikibazo kandi nk'umuntu wari usanzwe yarakundanaga umutware we agomba kugerageza by'umwaka nk'umuntu nanone tuzeho imbuto zo kuba ari umugore wahoze ari umupasiteri yamuhesheje agaciro umwaka urashira n'undi ugiye gushira akibereye mu rubyaro ndakubaza ikibazo kimwe bisobanuye ko we iby'abagabo cyangwa amakiriro ye ubuzima bwe ntago bushingiye ku mugabo yemeye ko Kristo ari we se w'imfubyi akaba umugabo w'abapfakazi none buretse mubaze Pastor Mutesi urabona adaciye inyuma Yesu none se buretse Pastor Mutesi ubona ko afata amakiriro kari ku bagabo exactly gute se impamvu ya mbere ya promotinze Bishop Gerard nk'umugabo bagiye kubana apromotinga nyakwigendera Rusagara nk'umugabo bagiye kugira gute kubana y'ubwanjye ndi kumwe na Bishop Gerard yatwiyerekeye umugabo wo muri Canada sibyo ujya kugira imibiri yombi ari kirima kayobe
uyu mugabo nanyumva simvuze izina rye ntaze kunyitwaraho umwikoma yambara itiriningi akaberwa namubonye yambaye agapira k'umutuku namubonanye mu mafoto n'uyu mubyeyi bigaragara nk'abantu bari muri honeymoon na Pastor Mutesi yego mbyiyerekewe n'uyu mubyeyi ubyeretswe na Pastor Mutesi yego dutandukanye ndibaza ko nta mezi 3 arimo Pastor Mutesi se yababwiye ko ari umugabo we Bishop Gerard azanyomoza njyewe iyi scenario byagenze bite Pastor Mutesi njyewe Pastor Mutesi yarambwiye ngo nubwo abantu benshi bavuga ko Bishop Gerard ari we mugabo wanjye swe mugabo wanjye umugabo wanjye nguyu aramukwereka niwe tugiye kubana ibi bya Bishop Gerard bizavaho mpita mbatunguza ubukwe babyumvise ndavuga nti ntaribi aramutwereka gutya mu mafoto meza cyane bafitanye amafoto meza nuriya Fredino nuriya Murindwa Fredino basezeranye niwo reka uriya se bahuriye he mutipa muri Canada ni bogare nziza niba kubwira bogare reka ndebe umuntu w'ibogare urabona igihagararo cya Bishop Gerard none ugasa nk'umwongeraho undi mubiri Bishop Gerard ukamwambura igikara kiwe kitari kibi nacyo ni cyiza ukamuvangiramo imibiri yombi ariko nanone umubiri ukeye nk'uyu wanjye ninde musore hano mu Rwanda ufite umubiri ukeyera kandi umusore hano mu Rwanda ufite umubiri ukeye bamenya se oya reba nk'umubiri wa nyakwigendera Pastor Theogene uko yagaragaraga kuri kamera kandi twikomere oya ntacyo Imana imoye kuruhukira mu mahoro ubwo niwe kandebe undi muntu ukiriho nindera eka twikomerese reba umugabo mukuru w'ingabo za Uganda ubu bogara afite niko n'uwo mutipe ameze urumva kuriya bamwita muhozi Kayine Rugaba uko umubona ni kuriya intambuko ni kuriya igihagarara wenda intambuko yo ntabwo wayirebye neza yakweretse n'amavideo se bari kugenda ntabwo yo nayibonye niboneye amafoto ariko urebye amafoto ukareba igihagararo ukareba indeshyo wamugereranya nawe kuko nabanje kugira ngo ni Kayine Rugaba ariko ndebye neza mbona mu gapira k'umutuku keza kajya kumera nk'akarakoste ariko atari akarakoste nk'ako kawe ariko k'umutuku ariko wamureba muri tiriningi Pastor Mutesi nawe ari mu ipantaro nziza bari kumwe nawe ari muri tiriningi bari kumwe noneho ku mazi ahantu ku mazi ariko hatari hano hatari Igisenyi hatari ashobora kuba ari nko ku mazi Bujumbura kuri Victoria kimwe muri ibyo kuko amazi uburyo nayabonye ni nka hari Bujumbura mvuze kuri Victoria wapana kuri Victoria ahubwo hani Bujumbura kuri iriya lake nuza Tanganyika noneho ntunguwe ngiye nza kubona ubukwe ari uwo mutipe ntabwo nari gutungurwa ariko ngiye gutungurwa ntungurwa n'umugabo wa hano muri za Gisozi urumva cyamaye nka wasabahizi twatarabye sibi nibiki ndavuga se isukanaga nibagarira yose kuko utazira izamera n'izarumba bimeze bite kuwo nzi atari we mbonye ariko namahitamo yiwe ku rundi ruhande nshobora kumugarukira ashobora gushakana n'umunyakanada bagaherukana bagikorana ubukwe cyangwa bakaba banahitamo kubukorera online tarampu oya Canada se ni kwa tarampu Canada ntabwo ari kwa Canada ni kwa ntuza kwa kura mu ministre w'intebe wa Canada n'indera kandi Canada iri mu nshingano z'abantu z'abongereza noneho ugasanga wenda kabushake bw'umubiri ukeneye umugabo ugasanga n'ubundi bigiye kuba byamukoresha iki amakosa no kubona ibyangombwa n'ibiki byose bisigaye bitinda ku ruhande rwanjye kuba yarahisemo iriya nzira ni sawa ariko nuko amakuru natangiye kumva kuri uriya mutipe nayo arimo akandi kantu kuko nawe ni umugabo utaye iki
urugo afite divorce kuba wagira divorce imbere y'amategeko ya leta ntacyo bitwaye ariko imbere y'Imana ntihaba divorce ngiye mu buryo mbyizeramo imbere yayo ntihaba divorce kanze gusomere Matayo oya winsomere Ezekiyeli mbabara wisoma Bibiliya aha hantu mbabarira wisome Ezekiyeli waretse gusoma yo reka magusomere bite byawe soma ngiye ikibazo mfite ubu muraje kandi muratangiye ntabwo ari ukuza ngenda mushyigikiye ikibazo nuko ifiriti yayiriye wenyine none se ubukwe ntisi kuri 30 naho yariko na buriya se twari kubutaha mutangire kandi muzana amagambo umva ko rya jambo ngiye gusoma rivuze haravuze ngo nawe arabasubiza ati yego ntimwari mwasoma yuko iyaremye mbere yaremye umugabo n'umugore ikababwira iti nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe bituma batakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe nuko icyo Imana yateranyije ntihakagire umuntu ugira gute ugitandukanya ubwo uyu mugabo niba ari umukirisitu nuko nabonye ashobora kuba yambaye ingofero y'abasilamu hari simbizi niba ari umukirisitu niyirebere muri iri jambo noneho arebe ngo impamvu zantandukanyije n'uwo twashakanye nizi noneho umva uko hakomeje havuga arabasubiza ati baramubaza bati niba ari uko ni iki cyatumye Mose ategeka ko umugabo aha umugore we urwandiko rwo kumusenda abona uko yamwirukana arabasubiza ati Mose yabemereye gusenda abagore banyu kuko imitima yanyu igize gute inangiye ako kantu wakumvise Mose yabemereye gusenda abagore banyu kuko imitima yanyu inangiye ariko uhereye mbere hose ntibyari bimeze bityo ariko ndababwira ukuri yuko umuntu wese usenda umugore we atamuhoye gusambana akarongora undi abasambanye kandi ucyura uwasenzwe nawe abagize gute asambanye abigishwa baramubwira bati iby'umugabo n'umugore we niba bigenda bityo noneho kurongora si byiza nawe arababwira ati abantu bose ntibabasha kwemera iryo jambo keretse ubihawe wacyumvise uko ni ijambo ry'Imana impamvu nkoresheje iri jambo wari wabikatinze oya ntabwo nakatinze ko mbona aribwo oya ntabwo nakatinze oya ndongera ndisoma oya nukuri ntabwo nakatinze ntabwo nakubeshye tugende wari wabikatinze oya wa mukameramani wawe ari hehe ntabwo nakatinze ijambo ry'Imana ririmo si ijambo ry'Imana ngibyo ndimo mwene data ni umukozi w'Imana niko abantu tumuzi nabwo kurongorwa ari igikosa yego nta nubwo kurongorana ari icyaha abantu be kuza kubifata nabi ariko reka tugende muri rino jambo yego bitewe n'uko umuntu twagize gute kandi twamumenye Bibiliya iravuze ngo umuntu usenda umugore we atamuhoye gusambana yarangiza akarongora undi uwo nguwo arongoye inzira byose byacamo abasambanye n'ucyura uwasenzwe nawe abagize gute asambanye ahangaha ndabaza mwene data warongoye cyangwa ugiye kurongora ari we n'umufasha we umufasha wa musenda yamuhoye iki kuko nta mugore usenda umugabo ahubwo umugabo niwe usenda umugore we yego sibyo hari abantu benshi bajya bakunda kwitwaza ibya Vashiti Vashiti yarasenzwe turi kujyana asenderwa gusuzugura umwami ariko ntiyigeze ahabwa uburenganzira bwo kujya kurongorwa n'undi mugabo nimunyereka umugabo wa Vashiti
njyewe ndapfukama ninshaka nanubike n'inda hasi undi mugabo Vashiti yashatse nihagira umuntu umunyereka ndaba nsinzwe. Noneho umwami ajya kurongora byasabye ko bamushakira umukobwa w'isugi utarigeze aryamana n'umugabo ari we witwa Esiteri. Ntabwo Esiteri yari yarigeze aryamana n'umugabo. Icya kabiri, Esiteri ntiyari yarigeze yirimbisha agira ibintu bimurimbisha. Esiteri yari umwana warerewe ku bibero by'uyu mugabo wiberaga ku irembo ibwami. Mu by'ukuri nubyitegereza uraza gusanga ibyo byari iby'umwami. Mu by'ukuri noneho urahita wibaza ko uyu mubyeyi akimara gutakaza nyakwigendera Rusagara byahise bigaragara ko abaye umugore w'umwami ari we mwami Yesu Kristo. Ahindutse Yesu Kristo, inyota imushakisha gushaka uriya mugabo sinanazi n'izina rye sinigeze nanabyitaho. Murindwa Ferdinand gute sibyo? Ariko kubera ko ari mu isi reka twemere ko urugamba rw'umubiri rwamutsinze kuko ntabwo biba byoroshye. Aha kugira ibyago ukarara we ugatakaza ibyishimo by'umubiri. Umubiri uhora ukwibutsa bya byishimo paka ubonye undi muntu wo kuguhereza iki ibyishimo. Abantu bajya bavuga ngo nta bindi bintu ngo ku isi ngo biryoha nkabyo. Nta kintu na kimwe bihamye nawe twumve, cyaba ubutunzi cyaba gutegeka no kuyobora no kugira gute cyaba cyiza kuruta kurongora cyangwa kurongora. Urabihamije nawe urabihamije. Mu butunzi bwose bwatunga mu ijambo no mu gaciro kose wagira udafite urongora cyangwa udafite ukurongora ni umubabaro w'iteka. Baho ukuri baraza bahita bavuga ati ubwo n'uburaya nk'abamajere ndetse tubonye bamaze imyaka irenga 15 batandukanye n'abagabo ntibahari. None se bajya gucika mu isaha z'ijoro bakava mu modoka bagatega utumoto, izo modoka z'abandi baba bazicayemo bashaka iki? Oya se kandi harewe ngo yase kandi imyaka umumama nakubwira ati ubu nge nashyingiranywe na Yesu maze imyaka 10 n'ingahe. Ashyingiranwa nande? Ati moteri hasi ba Uwiteka yigira ikinya. Uwo nguwo rero uri kubivuga gutya ari gutanga publicité kubushyuhe bwamwishe yabuze ubikemura. Oya se kandi do izina ry'Imana iri mu ijuru niba ugira ngo ndakubeshya uzamushotore azaguhereza byose cyatazakugabira n'inzu, ariko n'inzu y'umugabo nayo azayikugabira kuko uzayimurongorera. Nta muntu ushyingiranwa na Yesu barakubeshya. Yesu uhereye aza ku isi kugeza igihe yayiviriyeho yagiye ari imanzi n'ubu aracyari imanzi. Yesu ntarongora, nta rari ry'umubiri agira, nta rari ry'ibyisi agira, ntitukamwitwaza. Ko wishe imvugo ivuga ko Kristo ari umugabo w'abapfakazi. Kuba umugabo w'abapfakazi ntago mbyishe, ntago bivuze ngo kuba umugabo w'abapfakazi yarongoye. Ubwo tuvuze ko kuba umugabo w'abapfakazi ariko kurongora kwa Yesu abagore Yesu yaba afite nabo dufite ntago baba ari abacu, baba ari aba Yesu. Ariko bivuze ko Yesu abafata, ijambo rivuga ngo nyine Yesu ahita abafasha akamfata akankwa. Banza wumve, Yesu abafasha kubabonera ibyangombwa bibabeshaho muri ubu buzima. Nkuko natwe atubonera ibyangombwa bitubeshaho muri ubu buzima. Bivuze ngo nubwo ari umugabo w'abapfakazi ariko sha ni n'umugabo w'abandi bagabo, ni n'umugabo wacu natwe. Impamvu y'ingenzi kuba ntunze urugo, iyo ataza kuba Yesu ntabwo nari kurushobora. Ubwo rero niba ari unshoboza kubaka urwanjye gute nanjye atari umugabo kuri ngewe? Zibyo twe kumuharira igice kimwe natwe tumufate nk'umugabo. Rero niba ari umugabo w'abapfakazi koko nk'uko umugabo nk'uko umugore yubaha umugabo we
akirinda ko hari undi mugabo wamurongora kubwo kurinda icyubahiro cy'umugabo we. N'uyu mugore uhamya ko Yesu ari we mugabo we yakirinze kugira undi mugabo abumburira amaguru atari Yesu. Kuki rero twisanga babumburiye amaguru abagabo batari Yesu? Nicyo uhita wibaza, sibyo? Aho ngaho rero uhita ubona yuko uyu muntu aba yarabaswe kandi yarategetswe n'iby'umubiri ugize gute urarikiye. Yego Ezekiel, Pastor Mutesi ni umuntu wavuzweho cyane, benshi batera amabuye abagabo benshi, warekeye aho imibare iri kugenda yiyongera. Imibare iri kugenda yiyongera. Ari nawe nabonye uyu muntu azahagarika gushaka ageze ku mugabo wa 10. Harabonye mu rubuga ahantu. Ati nagera ku wa 10 ntago azongera gushaka. Ubundi narinzi hari umuntu umwe nzi ku isi warongoye abagore benshi. Ni Nuza Salomo. Ni Salomo. Hari undi mugore nzi ku isi warongowe n'abagabo benshi. Ni uriya mwamikazi w'Isheba. Sibyo? Undi mugore wa kabiri ndi kubona ewan ntago muvuze. Uri kubona ushaka kuzarongorwa ntago benshi se? Ntago muvuze. Kuko raga nuri ariko yashobora kuba ari uwanyuma uyu nguyu. Oya. Uyu bagiye kubana ntago ari uwanyuma. Ndeka. Ezekiel. None se hari ubwo ari wa mugabo w'igihara ntuza nibishaka Theogene yahanuye. None se ni wa mugabo wigeze bavuze ko ari umushumba uriya mugabo? Ntabyo numvise. Ntabyo numvise. None se ubwo urambwira ngo niwe wanyuma gute? Ngukiremo ubuhanuzi bwa nibishaka. Ntabwo ari uwanyuma. Ntago ari uwanyuma. Nyuma y'uwo hazaza undi. Hari kimwe mu bintu by'ingenzi bitumye uriya mugabo arongora Pastor Mutesi. Pastor Mutesi akeneye inzu muri uyu mujyi wa Kigali. Oya seka. Yego. Nese show arongoye kugira ngo abone inda. Ajye mureka guharabika abana b'Imana. None se ntago uzi ko ubu ngubu ngiye n'umudamu wanjye turamutse dutandukanye. Mfite akabanza naguze ahantu. Kamwe ka papa bitanga. Ubu tuvugana kamwe kateje amakimbira. Ubu tuvugana turamutse dutandukanye. Twagasatura tukagagabana. Kandi nakiguriye mu mafaranga niboneye kuri YouTube kuno nirirwa ngira. Ariko iyo gutya nicaye ibyo nkora byose abari nge nawe. Dutandukanye rero. Kandi nge ntago nazamuka iwabo. Gute uvuze ko Pastor Mutesi ngo yitumye arongora uko akeneye inzu? None se uriya mugabo inzu Pastor Mutesi abamo niyo bazabanamo n'uriya mugabo? Hagomba kuza indi y'umugabo nyine. None se igihe cy'ubukode niba cyarangiye kuri Pastor Mutesi uragira ngo bigende bite? Ko igihe cy'ubukode cyarangiye. Niyo mpamvu akoze ubukozi? Yego. Burari muri Piriyave kugira ngo abone mwamugize umuntu ukunda ibintu cyane. Mwamugize umuntu. Nta muntu byanga nanjye ndabikunda. Amafaranga. Wayampaye ubuse ndi kurogotwa tuno tuntu twose ari uko nta mafaranga ashaka. Ntabyihore. Imegeri zapfuye turi kwica imegeri warangiza ukambwira ngo nta mafaranga dushaka. Yicira imegeri abantu ntibakakurenga. Si yarongorwa bintwaye. Uri muri yicira imegeri nibagire ngo n'umutima mubi. None se umutima mubi wahenge ndi kwiyicira imegeri. zo kuri YouTube. None byaje kuri YouTube abikora mu rwihisho. Hari amateka tumuzimo. Hari ibintu byinshi tugiye tumuzimo. Imegeri rero zapfuye. Ahubwo umuhanga yica imegeri. Ariko yirinde kuzica nabi harimo imifatango. Shaka kuzica nabi cyangwa ugakora mu kanwa k'inzoka. Ngo ni Feredina. Ashobora kwitwaza yuko atarakumbuga nkoranyambaga ariko yashakanye n'uziba. Se muza akora iki? Muza akora iki? Icyo yaba akora cyose siyo bashakanye n'umusitari se. Ntashaka bari sitiyo. Barabura kumuvuga se. None zo uko twavuze harya ni Idrissa Gwagoni bari wa muri Ntuza. Sinabonye bari kumwambika intuza amakote abandi bakamuzana mu myenda ya gisirikare bamuhuza na wa mugabo uyoboye
Burkina Faso. Traore. Ntibamuhuje nawe bavuga ko bavukana, ariko se byabuzijwe ko bamuvuga. Uyu muhanuzi nibishaka wari umugarutseho. Aha harakotoye. Ariko yavuze ko ndazashaka atari we nawe ntibazabana. Ariko ahora kotoye. Oya nyine nawe yavuze ko nawe batazabana. Nuruha. Baka umeze usana none wabonye sana nibishaka. Umeze utya ariko wasangira ngo feri impamvu yayambaye afite uruha. Oya nabyo njya bikonta. Baze kutwereka akavidewo ko mu murenge karaza guca impaka. Karahari se? Ntago kari bubura uko byagenda ko. Mu murenge rero ntiyari yambaye ingofero yarayambaye. None se urafata ku idarapo wambaye ingofero? Cyane ni imistire ni imyambarire. N'wese abayisilamu ntibarahira bayambaye. Umugabo w'igikwerere nk'uriya yagira uruhara ushobora kuba ruhari kuko irangofero mu kuyambara. Yego reka twemera ko rwaba ruhari. Ariko ubushumba buri he? Ari imikoro uko. Icyo nivugiraga ni ushaka kuvuze ko Pastor Mutesi yamubwiye ko umugabo wa mbere Imana yamumuha ariko atari umugabo kubera gahunda system kwaje kwa pura kuri moteri. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Wekira ibyo ndirimeze cyane. Impamvu ndirimbye nuko iyo system yaje kwa pura ariwe yamubujije kubakana n'uwo Imana yari yamuhaye. Ese we ntiyabikubuza. None se reka nkubaza. Yobu yarwaye imyaka ingana iki? We nyine we ntiyabu. Yobu yarwaye imyaka ingana iki adakora tekinike je kwa pura? Urakabikore umugore yaramutaye kubera ko warwaye. Ariko buriya yamuvuza se we ntago yumva ko ari ubwo hari ikintu yavuze. Yavuze ngo ikintu gituma abantu bashakana. Ndi mu kiganiro. Ikintu cya mbere uri kubyumva ikintu gituma abantu bashakana ni imibonano. Ibindi byose biza nyuma. None mu gihe ushatse ubona moteri itavibura yakayagera ku gasozi gahita isubira inyuma igahita irunduka, uwo muntu koko mwakomeza. None se kubera icyo urwara indurwe ukajya kuyibagisha kubera iki uyu muntu utakumva ko arwaye umushakira umuti kwa buryohe cyangwa kwa muganga byananirana ukarindira ko muzatandukanywa n'urupfu? Ujya gusezerana ugeze usezerana njyewe nsezerana yushaka banza umbwire njyewe nsezerana navuze ni ngeze Ezekiel Rukundo nemeye ko uyu mugeni Providence ambera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya mu itegeko system yabikora idakora ko bitazamo. Ngego nyine ko bitazamo nyine nuko nyine byo mu byo mwavuga yaba biri mu bintu byagakwiriye kubatandukanya nabyo bazabyiga ukuntu bagomba kubishyira bavuga ati nisa oya mu murenge barabyigisha kuko hari ubukwe bwinshi maze gutaha bavuga ko ushakanye n'umuntu adashoboye atagira igitsina ngo warakoze impanuka ntukora impanuka ntibikunde. None se ureka nkubaza bagabo bunkurikiye ubaka kanya ugize ibyago ugakora impanuka wabikoraga neza pe ugakora impanuka ugasanga ibice bagiye gukata niyo tekinike niyo gahunda, ubwo umugore wawe azahita guta cyangwa madamu uzahita umuta? Genza umugabo wamaze imyaka 15 aheruka arongorana n'umugore we amutera inda y'umwana w'umuhungu nyuma y'icyumweru ahita abikiremba 15 ariko agumana n'umudamu. Umudamu arabyihanganira kubera ko ari abakirisi. Ntago mbizi ngewe. Ubwo niba ari n'ubuhamya yavuze yarabeshye. Ntago mbizi yamuca inyuma atamuca inyuma. Ariko ntago yamutaye ngamutane icyo kibazo. Umuntu n'umufata ukamutana ibibazo we atihamagariye. Ntago uba warajyanywe n'urukundo bufite ibindi byakujyanye. Muri ubu buzima njyewe mu bintu nasezeranye n'imbere y'Imana usezerana ko none reka tujye ku isezerano ry'imbere y'Imana. Bati njyewe nemeye ko uyu ambera umugore tukazabana mu bibi ubwo muri gahunda
ushobora kuzasanga gahunda idakora ariko muzabana. Ashobora kuzakuka amenya akabibihanga, muzabana. Bashobora kuzamuka tugutwi, muzabana. Uyu mudamu ushobora kumushaka yari makiyaga bikagenda neza rwose, agahura n'impanuka ikamwangiza isura, muzagumana niba wararebye kuri iyo sura. Ushobora kumushaka yari afite taye ariko ubukene bukaza, nizivaho muzagumana. Ushobora kumushaka yarananutse nabyibuha, muzagumana nta zindi nzitwazo wagakwiriye kuzazana ngo gahunda ngo ntikora. Ese wowe se dusanze nawe ari we defu kandi ngo ufite amakuru, wenda tugasanga ari wowe utamuha neza. ufite amakuru, ndimo ndibwirira abagabo cyangwa abagore, wowe tugasanga wenda kuba gahunda itagira utamuha neza. reka twisoreze dusohoze ibiki ibintu by'inzitwaza abantu baba bazana ahangaha ni ibyiki. ariko abantu bishimire ko Pastor Mutesi yabonye umugabo. Nje ntabwo nabihakana buriya iyo uri umurwayi ukabona muganga, uburyo bwose muganga yazamo abantu bajye babyishimira kuko haba hari indwara agiye kugukiza. Gendemera ko uriya mugabo hari indwara agiye gukiza uriya mubyeyi. Nk'izihe? Iya mbere niyo ubushake bwo guhora ashaka umugabo kandi atamufite, yose si indwara. Ubushake bwa buri kanya, ubushake bwa buri kanya. Uzi wowe iyo wagize ibyo ushaka ngo bugutera stress. Uzi iyo wagize ibyo ushaka sha tabeshya ratamako arawe, iyo ugize ibyo ushaka yanyakubahwa irimo iravuga ati nsabira sha n'uburwayi se nta n'ikintu ngo wakora. ubu uri umurwayi wakora iki? ubu uri mu misara bitanu. Yego kamana ya hari n'abahwera umuriro wonyine ubu abantu batanga na benzi na vewiti n'ibipangu, none se bajya kuzitanga ari uko basetse bakavuga ati turabitanze. iriya ni nayo ndwara ibangamye ku isi, ibangamira buri mugabo uwo ari we wese. niho umugabo amufatira agatanga miliyoni zingahe agashinyashira. ushobora kuba uri ikihebe ku isi cyabuze, bakuzanira uguteresha iriya ndwara igahita ituma ufatwa. maniko benshi niko bafata. uri kumva? rero ntabwo jyewe namubureminga kuri kiriya cyemezo. Mana ishimwe, ahubwo ikintu namwifuriza, wishimiye ko Pastor Mutesi. dore wa mubyeyi we, abantu twagufasheho ijambo tujye tureka kwirarira cyane. ni umwe mu bantu bafashweho ijambo. ikintu namwisabira niyite ku buhanuzi ingirwa abahanuzi bahanuye bavuga ngo ni umugabo w'uruhara kandi w'umubishopu, nataba ari we ushaka n'ubundi ntabwo urwo rugo ruzaba ruriho. we aharanire kutwima ikindi tuzahagurukiraho tuvuga. muri make kutazongera gukora divorce. nashaka azasanga umugabo arusha ububi kuruta cya kiremwa cy'umwuka Imana yahanuye mu ijuru ikakizana hano. ubwo azihanganira icyo gihanda kuko byaba biteye agahinda nyuma y'umwaka umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu Mutesi yongeye kugaruka mu itangazamakuru avuga ko yakoze divorce kandi ashaka undi mugabo. ubwo byaba bingaragarije ko ari business, ntabwo byaba bingaragariza ko ari ubushake bwo gushaka iki, byaba bingaragariza ko ari business aguca icyo akubonaho hanyuma byarangira akafata undi. ubwo yaba ari gahunda, ahubwo yaba arimo yatubwira natwe abagabo dufite abadamu tugatangira ubwo bucuruzi. itegeko ntabwo ryabaye confirmed ko umuntu muzajya mukora divorce mugabana imitungo muzaba mumaranye hejuru y'imyaka 5. itegeko numvaga ari muri bije, rishobora kuba ryari riri muri bije ariko umujama bagashakana ritarashyirwa mu bikorwa kandi agahita kubara. none se umaze kumbwira ngo iyo usanze tekinike diri itari gukora uhita ubigira? niko nibishaka yavuze ko bamubwiye. none se agiye akabishaka impamvu akavuga ati ntago biriya ni ibintu bikorwa nta muntu uri kuri tere, nta nuza kugupima ngo turebe koko bidakora. imwe bwanyu ubwo uzahise avuga ati rakaraka asanze bidakora. akaho umbwiye ko usanze bidakora nakubwira ko n'imitungo yanjye nayo idakora. ngomba kubanza mutungo wa mbere yaba ari iriya gahunda
Ugomba kubanza gusuzuma. uriya uwahakanye Ubujyanama uha Pastor Mutesi ibyifuzo umwifuriza amagambo meza umubwira felicitation muri make umuha cyangwa se n'ubujyanama n'ubuhe? ndamwifuriza kuzihanganira ibizavugwa kuri we, akihangana ibizavugwa ku mugabo bagiye gushakana bamaze no gusezerana, kandi akihanganira defa azamusangaho. Umugabo nawe buriya hari abantu batabizi, wa mugabo we ibuka ko ushatse Mutesi hari ingo yananiwe, nawe Pastor Mutesi ibuka ko ushakanye n'uyu mugabo nawe hari urugo rwamunaniye. Ubwo biravuze ngo hari defu, umugore we yananiwe kwihangana cyangwa umugabo yananiwe kwihangana. Iyo defu rero Mutesi uyu mugabo yananiwe kwihangana nayigusangana nawe urabyumva, nawe numusangana defu wananiwe kwihanganira ku bandi urabyumva. Imbuga nkoranyambaga zo ziracyari, tuzakomeza tukote atari ibingibi umuntu avuga ngo mwirukase ngo mwagiye ngo kuri ribu ngo mwagiye kurega. Nimwe muba mwabyizaniye ku mihanda. Njyewe se kera nzatanga igitekerezo cyanjye cy'uko mbyumva, niba ari ukuguhugura ngo uhugure, niwumva nagututse ku babyeyi aho ngaho uzamanike, ariko nzabitanga. Ariko PS ngari mu nkiko, kuba turi mu nkiko, PS ngari mu nkiko nyine ibingibi nabyo ni ibintu bikwiriye kuzigwa. Ese tubwira amakuru ufite kuri dossier ubundi ya Pastor Claude na Mutesi ngo si birasa by'itsinda ry'intuza ngo ry'abantu ngo bishyize hamwe bo kumugirira nabi. Dossier iri mu rukiko, sintekereza ngenzi yuko amakuru ahwihwisa no ku mihanda ngo aya ngibyo bya dossier iri mu rukiko ntabyo nzi. Ariko inabaye iri mu rukiko, urukiko ruzayareba ibirebana ubushishozi. Nta kintu na kimwe twize tuvuga kuri uriya mugore atari wizaniye hano kuri iyi mihanda, ntacyo. Dufite ubutabera mu Rwanda, umuntu ntakitwaze ko ari icyamamare cyangwa ngo yitwaze abantu bamuzi arenganya undi. Urumva niba ibintu bakuvuga ubona bikubangamiye, wowe ubwaye hari uburyo wabikosora cyane, umenye ibyawe, umenye ibyo usangiza abantu. Yego, ubu bukwe ni amafoto yishyire kuri status, andi arayisharingira hajya yahaye abantu. Urumva dutangiye kumuvuga uko tubyumva. Ubwo si byo byaha aje gushinja abantu bamukoreye, si we wabihamagaye. Yatatse abahanuzi bamuhanuriye, ibyo byose nibyo turi kugenda tuzana. Icya kabiri koko ingo zaramunaniye, icyaha kiri muri ibyo. Aya hantu dutangaje ibihuha, nta bihuha ntangaje. Ngewe urwego rubishinzwe nirumamagara, aha ntabwo dutangaje, utanze commentaire. Iyi ni comment ntanze yuko mbyumva. Inama namugira nuko uyu mugabo afite defu, kandi na Pastor Mutesi nawe yimenyeho ko hari indi defu afite. Izo defu bazazihuza bazikuramo itunda nka ryarinda Adamu na Eva baririye muri ntuza muri Edeni, rikabatandukanya n'Imana ariko ntiribatandukanye, rigatuma babyara agahini bakabyara n'abiri. Icyo mbifurije nibubake, bazahirwe, bazabona umugisha. Ariko ninzajya numva byasimbutse atiyaneye kofe nzajya nzana kamera avuga ati wa mugabo nasanze afata ku gatama, nzajya mpita nzana kamera ati ngahore. Avuga ati ubu tugiye muri divorce umugabo sinzamwihanganira, nzajya nzana kamera ngende nzana utuntu n'utundi ngenda mpuza. Ariko ninumva bubatse nta n'ikibazo, Pastor Mutesi akagira n'uruhare rwo kuva kuri media, ubundi akajya agatangira guheke y'umutware wiwe. Hari ibintu tutazamugira inama zo kuva kuri social media, natarivaho n'ubundi ruzasenyuka. Natava kuri izi mbuga ruzasenyuka. Kubera iki? Uriya mugabo ashobora kutihanganira kuvugwa. Naguma kuri izi social media none zazakomeza zayitapagura ahanga. Hari igihe tuzajya tujya kumva vuze nuko mu buriri bigenda tuze dusesengura. Mbese abonye hari ibanga yigirira, ahubwo sinzaruye kuya umutima na wo kubigira ibanga, atahamagaje amakamera, atahamagaje za rugenda, atahamagaje na za kiraruka. Iriya nama ninde wayimugi? Ariko yabikopeye kuri Vestine. Azito video ntiwaje tubona hanze dufoto. None se ukeka ko ari nde watwishyiriye hanze? Amafoto icyambere ni ibifoto, zira foto ni za kamera. Ngiye zira foto zafashwe n'umuntu waje muri service y'iki yabo bamwishyuye, ni umukameramani wabo. Azire kurate kameramani ziva kufite ikiraka
zijya diregiti wamuhaye iki kandi nta mukameramani wemerewe gusohora amafoto y'umuntu atayahaye nyirakazi. Nyirakazi niwe uhitamo aba yagenze gute ayaha abayaha rero nabo bakagira gute wowe buriya yo yavuye kuri wowe yagiye ahandi nawe uba wayatanze kuki kumbuga. Ubwo rero ndizera ko reka tunisoreze ko hari kibiti nta kibiti niyubake rwose n'ubundi nge sinari kuzamurongora rwose pe ngewe nubwo narambagije mushuti wawe Gerard arahombye. mushuti wanjye Gerard namuhamagaye mu gitondo nagahombye namuhamagaye mu gitondo niba hari n'ikintu Imana imukiza Gerard ari Kigali Imana iramukiza namuhamagara ambwira ati ntabwo mpari. Gerard urumva agomba guhita ashaka ahantu abagiye kuko hari uburyo nayo yari yatangiye kwiyumva muri mudu y'urukundo none ashidutse yisanga umugore bamutwaye ariko ndamwibutsa Gerard yarwaye depression ndamwibutsa ko Mutesi yari yabiduteguje ubwo twari turi mu modoka umuntu udutwaye ni umunyamakuru mugenzi wacu ari nawe ukunda gukurikirana ibikorwa bya Pastor Mutesi arabizi neza ko yari yarateguje. Gerard yisanze mu rukundo niba yarisanze mu rukundo Gerard yarwaye depression kuko namuhamagaye eragahirwa umuntu wihanganira bimugerageza ngo ntabwo mpari mwana ngo nagiye Rubavu Rubavu ze yagiye kurwana cyangwa yihangane n'uwo yashakaye niba bakabyarana yaragiye niba bose niba yaramucitse zike turagushimiye cyane murakoze cyane Imana bamera umugisha mwinshi yego.